Amategeko 5 aranga abamabuja b'i Kigali. Nimba uri umumabuja ukaba ukoresha umukozi w'umukobwa akaba arera umwana rwose, ugomba kumwubaha, ukamuhembera ku gihe, ukamuha kujya neza, byanarimba ukamugurira amavuta rwose, kubera ko aba yita ku mwana wawe. Itegeko rya 4 ni ukuba wakubahiriza amabwiriza yose, ukamufata nk'ikiremwa muntu, ukirinda kumufata nk'impyisi rwose. Icya 4 ni ukumwubaha, ukamwubahiriza, kubera ko agufatiye runini, afashe umwana wawe nk'aho ari mama we. Uragenda ukajya ku kazi, ukagaruka ugasanga umwana aratemba itoto rwose, ntuzi kumukuriramo pampa na rimwe. Ibyo byose mugomba kubyubahira abakozi, nimba muri abakoresha bazima.